reka nkubwire ngo komera nta cyatuma izina ryayo ritukwa. Hari igihe umuntu anyura mu bihe byo kubabazwa ababireba bakagira ngo agiye kumwara. Hari igihe umuntu agera mu bihe uwari inshuti akaba umwanzi, wari umujyanama akakwitaza, wagusuhuzaga ntabakigusuhuza kubera kuri mu ruganda rwo kubabazwa. Ariko ese harambwiye ngo nubwo nababaza umuntu nzageraho mugi, ndashimira Imana igigeraho ikagira ibambe. Ibyo biha umukristo wese abinyuramo, ariko ikibazo ni kimwe, ni ukubinyuramo wazabivamo. Ntugerageze basi ngo ubanire neza ababirimo. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha. Reka twongere dushimire Imana yuko tugize umugisha wo kuboneka hano, kandi dushimire Imana ko iduhaye ubuzima. Niba hari ishimwe rihora rinezeza umutima wanjye, ni ugushimira Imana yuko yampaye impano y'ubuzima. Nasanze nicyo kintu gikomeye kuruta ibindi byose bibaho ku isi. Burya amafaranga ntakomeye, nuko Imana ijya idufasha tumenye agaciro kuduha ubuzima. Burya igikomeye si ubuzima, igikomeye ni uduha ubuzima, kuko ubuzima buhari kubera ko hari uwabuguhaye. Njye nawe reka dushimire Imana ko turi bazima. Nta ruhare wabigizemo, nta mbaraga wakoresheje. Imana yakongereye iminsi yo kuba, ikaba iguhaye kuba wicaye muri iyo biro, ikaba iguhaye kuba uri mu kazika, ikaba iguhaye kuba uri guhumeka. Hari abari kwa muganga bari gukoresha umwuka bari buze kwishyura. Nibyagaciro, reka tuyishimire ko yaduhaye impano y'ubuzima, nihabwe icyubahiro. Kandi uharanire gukoresha ikiguhereye ubwo buzima. Reka dusenge Imana. Mana turagushimiye ko waduhaye impano y'ubuzima. Reka tugushimire ko waturinze. Ntabwo ari imirimo myiza yabiteye, ahubwo ni imbabazi zawe. Reka nguhimbaze ko ndi muzima, nabo turi kumwe ari bazima. Nubihimbarizwe. Bara nanjye muri uyu mwanya, kandi Umwuka Wera akora icyo yatumye iri jambo mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusome Yesaya 48. Dusome umurongo wa 10. Tugeze ku murongo wa 11. Hari ijambo rivuga ngo ndagirira izina ryanjye mbe ndetse kubarakarira, ndagirira ishimwe ryanjye nkwihanganire ne kugukuraho. Dore ndagutunganije ariko si nk'ivezi, nkugerageje mu ruganda rwo kubabazwa. Ku bwanjye nzabyikorera, nta cyatuma izina ryanjye ritukwa, kandi icyubahiro cyanjye sinzagihundi. Nyumva Yakobo na Isiraheli nahamagaye, ndiwe ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka. Amen. Umurongo wa 13 reka nawo ngusobanura bango, ukuboko kwanjye niko kwashyizeho urufatiro rw'isi, ukuboko kwanjye kw'iburyo niko kwabambye ijuru iyo mbihamagaye biritaba. Umurongo nashatse ni uyu murongo wavuze ngo ku bwanjye nzabyikorera, nta cyatuma izina ryanjye ritukwa, kandi icyubahiro cyanjye sinzagihundi. Ngufite ijambo ry'ubuhanuzi rivuga ngo wewe wiringiye Imana, izina ry'Imana ntirizatukwa ku bwawe. Reka nkubwire ngo hari abo wabwiye ko Imana igira neza. Ngufite uraza ngo humwa, ntabwo izina ry'Imana rizatukwa ku bwawe. Tuzi umutima we wabonaga ibyiringiro bisa naho bikurangiranye, ntabwo izina ry'Imana rizatukwa ku bwawe. Hari impamvu zari zihari zagatumye ritukwa. Nayirarahira avuga ngo ku bwanjye nzabyikorera, kuko icyari gutuma izina ryayo ritukwa ni uko hari ibintu itari gukora.
Icyari gutuma izina rye nuko hari ibintu yakubwiye amaso yawe atari kubona. Ariko iravango nubwo ndi kukugerageza uri munyuzwa mu ruganda ngo ariko ndirahiriye kubwanje nzabyikorera. Nta cyatuma izina ry'Imana rituko. Ngo ufite ijambo ry'ubuhanuzi we wasenze Imana ikaguha amasezerano. We wavuganye n'Imana abantu ntibabyizere. Yambwiye ngo nze nkubwire ngo humura izina ryawe ntirizatuko. Izina ryayo ntabwo rizatukwa. Ava murongo wacumi havuze ngo dore ndagutunganyije ariko sinkifeza nkugerageje mu ruganda rwo kubabazwa. Hari igihe umuntu anyura mu bihe byo kubabazwa ababireba bakagira ngo agiye kumwara. Yobu yabinyuzemo ba Elifazi baba inshuti ze batangira kumushinja ibya n'umugore yashatse aramubwira ngo watutse Imana maze ugapfa. Hari igihe umuntu agera mu bihe uwari inshuti akaba umwanzi, wari umujyanama akakwitaza, wagusuhuzaga ntabakigusuhuza kubera kuri mu ruganda rwo kubabazwa. Ariko ese harambwiye ngo nubwo nababaza umuntu nzageraho mujye ndashimira Imana igigeraho ikagira ibambe. Yiraho ikagira ibambe. Ibyo biha umukristo wese abinyuramo. Ariko ikibazo ni kimwe, ni ukubinyuramo wazabivamo. Ntugerageze basi ngo ubanire neza ababirimo. N'urugero ni ukubona warabyaye kandi wabyawe nawe uriwe n'ibisi. Kandi iyo umuntu amaze kubyara amaze kwakira umwana wamubabara uribagirana. Ariko atekereza kubona warabyaye ukikiye umwana wabona umubyeyi uri kuribwa n'ibise kabatesuri ari kwiryamo ari kwigira iki ukabona sa naho ari kwigirisha ukibagirwa ko uwo mubabara uyu munsi ahagazemo nawe wawunyuzemo. Ukaba warariwe n'inzara, ukaba warasohowe mu nzu, uyu munsi ukaba utakiri muri ubwo buzima ariko ukishima hejuru ababurimo. Cyangwa ukaba handi mazina ukabita uko ushaka bitewe none ukibagirwa ko uyu munsi aho bari kandi ukibagirwa ko Imana yahagukuye nabo yahabakura. Zaburaza ngo hari kurira kwararira ako bwaca mu gitondo mundu zikavuga. Reka nkubwire ngo uri mu bihe byo kubabazwa humura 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 humura. Iravuze ngo ntabwo izina ryawe rizatukwa kubwawe. Humura ndaguhumurije komera. Siko bizahora kuba mutegereza ntawe uzakorwa n'isoni. Siko bizahora. Siko bizahora. Reka nkubwire ngo komera. Namaze kumenya ko umuntu agihumeka akiri muzima ibintu byose birashoboka. Amateka yahinduka. Nigeze mbwira umuntu ari mu bihe bigoranye kandi nawe ni umukozi w'Imana ari kumbwira uburyo yahemukiwe na mugenzi we watabawe mbere yiwe. Ndamubwira ntihangane komera. Iyamutabaye niyo usenga. Iyamugiriye neza niyo usenga. Iyavuganye nawe ikabisohoza niyo yavuganye nawe. Kandi nkwibutse kudasenga murumuna wiye. Yemwe abari kugeragezwa ntago musenga murumuna wiza batabawe.
Iyo dusenga ni imwe yabarengeye nawe izakurengera natwe izaturengera. Yesaya havuze ngo ku bwanjye nzabyikorera nta cyatuma izina ryanjye ritukwa. Nakuzaga ngo humura ntago izina ryayo rizatukwa. Kandi cyari gutuma ritukwa nuko utabona ibyo ngibyo yakubwiye. Ariko iravuze ngo nanjye mu bizatuma ridatukwa nzabyikorera. Kandi izanyuzaho udatekereza, izanyuzaho batibwira. Efeso haravuze ngo ibasha gukora ibituta cyane ibyo dusaba n'ibyo twibwira nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Reka nkubwire ngo komera, komera, dressa foladra, komera. Wowe uri kugeragezwa, komera. Sinzi ibiri uri kunyuramo, sinzi amakuba n'akaguri gucishwamo. Ntabwo nzi uko uburyo uri kugeragezwa, ariko komera, komera, komera. Nubwo uri kunyuzwa mu ruganda rwo kubabazwa, komera. Hari igihe ureba ukabona ibyo yakubwiye bitandukanye n'ibyo uri kunyuramo, ukibaza ese niyo yavuganye na cyane humana, niyo yavuganye nawe. Kandi yavuze niyo kwizerwa. Nasomye ngo nubwo tutakwizera yubwayo ihora ari iyo kwizerwa. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Komera, komera. Yobu yigeze agera muri ibyo bihe, njyafashwa n'inkuru zayo, yigeze agera muri ibyo bihe. Habigeramo, arageragezwa. Kugeza ku rwego muri Yobu 23 ku murongo wa 8 yavuze ngo nigira imbere ariko sinyibona, nasubira inyuma nkayibura, iburyo n'ibumoso iranyihisha kugira ngo ntayibona. Ageze 13 ngo ariko izinzira nyuramo, nimara kungerageza nzava mu meze nk'izahabu. Aravuga ngo igira icyo yitumye ninde wayivuguruza ngo kandi icyo umutima wayikunze n'ikikora. Yobanyura mu bihe bose bamushira, yobanyura abana baramushirana ubutunzi yewe n'umubiri urashira, ariko akomeza kwiringira Imana. Haraho yeze bango najega n'uvuga kuvuga ngo none amaso yanjye arakuba ngo nubwo napfu bwanjye napfa nkikwiringiye. Ariko muri 40 nakaba ngo nzi uko ushobora byose kandi ntacyabasha kurogoya imigambi yawe yose. Yoba Imana iramwunamura ngo imukubire ibyo yarafite kabiri. Ndashimira Imana igikuba kabiri, ndashimira Imana igikuba kabiri, igahindura amateka abantu bakagira ngo ntago kiri wa wundi. Ntawe ari kureba yoba ari kwishimisha urugero ngo atekereze ko yoba azongera kuvamo umugabo. Ntawe ari kureba yoba abana bamushize ngo yongere ko yongere kubona ko yoba azongera kwe. Ariko Hoseya haravuze ngo niyo yadukomerekeje kandi niyo izatwomora, izaduhembura tumaze kabiri, ku munsi wa gatatu izaduhagurutsa kandi tuzabaho turi imbere ye. Reka nkubwire ngo komera, nta cyatuma izina ryayo ritukwa. Kandi icyubahiro cyanjye sinzagihundi. Nyumva Yakobo na Isiraheli nahamagaye, ndiwe ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka. N'uwa mbere kandi n'uw'imperuka. Arimo arakubwira uwo ari we kugira ngo umenye ko aje kubyikorera. Imana iguha umugisha, Imana ikugire neza. Mbonya b'Imana yatabaye binsubizamo ibyiringiro. Senganya n'abantu bari bamerewe n'ab'Imana ikajya ivuga ibyizakora. Abibibwira babona batabona inzira, natwe tutabibona, ariko bwa kigasoza icyo yavuze. Reka nkubwire ngo ntabwo izina ryayo rizatukwa. Tuza umutima, tuza umutima, ntirizatukwa. Umugabo wese aharanira icyubahiro cye, umugabo wese arinda icyubahiro cye. Yambwiye ngo nze nkubwire ngo ntirizatukwa ku bwawe, kuko ije kubyikorera. Reka dusenge Imana. Uri uwo kwizerwa no kwiringirwa, nta yindi Imana ihwanye nawe.
izindi ni ibigirwamana zigira amaso ntizibona zigira amatwi nizumva zigira amaboko ariko ntizikora ariko turashimi yacu ni yimirimo ni yibikorwa birashoboka ko hari abari bacitse intege babona ntanzira bari mu gihe cyo kubabazwa nk'uko ijambo ryavuzwe ariko ndagushimiye kuvuze ngo ntizina ryawe ntirizatukwa ku bwabo ntirizatukwa ku babyeyi ntirizatukwa ku bagabo ntirizatukwa ku basore n'abakobwa ntirizatukwa ndagushimiye kuje gukora igituma izina ryawe rihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo amen imana ibahe umugisha imana ibagire neza ije kubyikorera izina ryayo ntirizatukwa amen imana ibahe umugisha